Bahagaze hariya bari gusangira inzoga. Yego. None rero bakanirukanze. Cyakoze inama nagira uno musore, nafate urupapuro, niba ntanayafite asinye, yandikaho ko azayishyura, wenda ajya Okay, averesa kuri konti kuko arapfa. Mumufashe, mumbabarire. None se turabigenza gute bana? Ibi bintu birakaze, birakaze kabisa. Mana yanjye, umva. Nyine. Ushaka kuvuga? Oya nyine, uwo musore twamubonaga muno azanye umugore vuba. None tugiye kubona tubona inzoka iraje nyine, imwijirinzeho, yasinze, yazaga nyine akatugura agapirimusi nk'umuntu wo mu karitsiye. Mumuziho gute iraha ngaha? Abayeho gute? Tumuzi nyine ari umuntu wiga ufite cash nyine, umuntu uturuka hanze. We yitwa nde harya? Yitwa Manuel. Manuel. Ubundi atuye aha ngaha? Atuye muri ino karitsiye, azanye umugore vuba. Ariko tugiye kubona tubona inzoka imwizirinzeho, tuyoberwa ibibaye, natwe byadutanga. Umuntu mufata gute? Ukuntu nahoze ari kutubwira, bowe ntabwo namenya ngo ni ibiki bibaye. Njye mbonye imufashe, bibaye gutya mugeze hano hari hashize nk'isaha bibaye, hashize isaha, ni ukuri kw'Imana. Ibidayimoni n'ibizimu biragwira we. Reka nizere ko umeze neza wowe dukurikirana umunsi ku munsi, ukoze subscribe ndagushimira cyane. Nawe utarayikora n'umwanya kugira ngo ukore icyo ubasha gukurikirana ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Ni cyo mukoze nk'uko bisanzwe, n'ikiroso bige mibwinje bege bege mwami byahishuwe mwakora, murabizi, impande zose, impande enye z'igihugu ndetse no hanze y'igihugu no mu bice bigiye bitandukanye, mbashakira inkuru zigiye zitandukanye. Ahangaha narindi rero, mfashe introduction nyuma kubera yuko nabanje gufata inkuru yari itunguranye. Nanciye mbona habaye ibintu bidasanzwe, ndavuga ati iyi nkuru ntabwo nayihusha. Bwa cameraman wanjye ati kora setting kamera, ubundi dusangize abantu baba badukurikiye, baba bucece mu gace cyangwa basasasho, mwirebere ibyabaye. Ni umuntu wari ufite inzoka yamwizingiyeho. Ndavuga nti nanjye ntabwo nareka kubasangiza iyi nkuru. Nkuko muri kubireba rero ku mashusho yacu, iyi video igiye gutambuka muri kureba, mwabibonye namwe, mukurikirane iyi nkuru murebe ukuntu Muhemukiye, ariko ntabwo nongera kumuhemukira. Mbo. Nge ikibazo mfite, nge mfite umukobwa twakundanye, We, sibyo? do, iri no kubigira. Aba hanze, sibyo? Aba hanze, ariko ukuntu namuhemukiye, Mwegere Imana. yari amezi amafaranga ngo nyakoreshe ngo twubake, sibyo? Kore turebe. Mbese man yakuyeho ryari? Nge ngiye kubona mbona inzoka iraje. Nandi kumwe n'umuniga wanjye turi kwinywera akabyeri, ngiye kubona mbona ni izina ry'Imana. Musabye imbabazi, musabye imbabazi, ngewe musabye Man, imbabazi. Iki kintu mwakabyara mwe n'iki n'ibiki mwakabyara? Singiye kwipfira. Ese mwana, wabonye iri guhita ikugwaho cyangwa? Mbese man, reba ubu ni bukurye do rimwe amanuka mu buhungu do. Ehehe, mumbabarire nkuko mwambara mukamumpamagarira. Shimwe kujya mu Mumumpamagarire, mwamumpamagariye. Ukora iki kugira ngo bikugire gutya? Man, mva mbwira, reka nibarize uyu mujama byagenze bite kugira ngo uyu mujama bibimo ibintu. Njye twe turi kumwe, singira ni video agenda cyarifite. Njye twari turi kumwe, sibyo? Turi mu kabari, tugiye kubona tubona umuhungu arasutamye. Cameraman, rebesha kamera hano. Mu minota mikeya inzoka ibiramwuriye, abampaye mva mfashe inzoga yo kujya Mbese batamuroga. inzoka yamwuriye muri ruka muramusika? Njye ntabwo nirutse ndasohoka kubona. Igikapu nkagira ngo Biteye ubwoba, nanze kugira ngo inzoka iturye, mba ndavuze nti iyi nzoka Eric, umuntu umukobwa Wamukiye ko byaba wamuciye byaturutse kuki kugira ngo bino bimubeho? Dore noneho iritse imufunga amaboko. Ukuntu nahoze ari kutubwira, bowe ntabwo namenya ngo ni ibiki bibaye. Njye mbonye imufashe, bibaye gutya mugeze hano hari hashize nk'isaha bibaye, hashize isaha, ni ukuri kw'Imana. Ibidayimoni n'ibizimu biragwira we. Mbese man, umva se, reka nkubaze, umva nkubaze. Iyi ni man ntabwo uri kuri ikuruma se? Oya, none ko yamfashe, ngewe yamfashe. Yafunze kamera, mbabara undebeshe kamera hano yamufunze. Reba ukuntu yamfashe, ngewe ureba ukuntu yamfashe. Abaturage ngaho re iraturiye. Iyo umuntu arampamagara arambwira ati inzoka ntabwo yamvaho, umuntu tugiranye ikibazo ngo adahari. Abaturage bose dore bari. Ariko nemeye, ngewe nemeye. Tibre. Njye nakoze. Reka tubaze abantu aha ngaha ukuntu bimeze. Reka mbaze. Bimeze bite? Ni sawa. Yes. Mwese ko ndeba ufite ubwoba nawe, ibi bintu byabaye kuri ubu. None se ko uyu Ese ushaka kubitanga? Nyine oya, nyine uwo musore twamubonaga muno azanye umugore vuba. Nyine tugiye kubona tubona inzoka iraje nyine imwijirinzeho, yasinze, yazaga nyine akatugura agaPrimus nk'umuntu wo mu karitsiye. Mumuziho gute iraha ngaha? Abayeho gute? Tumuzi nyine ari umuntu wiga ufite cash nyine, umuntu uturuka hanze. We yitwa nde harya? Yitwa Manuel. Manuel. Ubundi atuye aha ngaha? Atuye muri ino karitsiye, azanye umugore vuba. Ariko tugiye kubona tubona inzoka imwizirinzeho, tuyoberwa ibibaye natwe byadutanga. Umuntu mufata gute muri iyi karitsiye yanyu Ni nyine? umuntu ufite amafaranga w'umusore twizera nyine, umupapa ushinze Uzanye urugo umugore vuba. vuba, ni umugeni? Ni umugeni, ashinze urugo vuba. Ngo muri kuvuga ngo yigaga no hanze? Yigaga hanze nyine, akazana amafaranga akatugurira agacupa nk'abantu bo Ibimubayeho mu karitsiye. mwebwe muravugaho iki? Sha, biradutunguye pe. Natwe tugiye kubona tubona inzoka imwizirinzeho. Yewe, biradutunguye kabisa. Umva, reka nkurikirane ndebe muheka mukira cameraman, ndebere nzima rwose man. Noneho wicaye hasi. Byandenze byanjye. Ubu turabanye tutabaza. Mumubare, ndabasabye. Rero twamufashe iki? Turi gusangira. Nimba ari amasengesho y'Imana muyakora. Iyo nimero y'uwo mukobwa Aze muhamagara. ubu bantu b'Imana muyakore amasengesho y'Imana. Habuze abantu bamusengera aha ngaha kugira ngo ibi bivugweho. Rujya ruhaba. Nta rusengero bariya abanyamasengesho. Amufashe, amufashe man, Eric. Man, bimeze bite wangu? Ese ko ariko kuri kwirukanka watubwiye? Ariko bimeze bite? Uracecetse, umva se. Eric, saba imbabazi. Arasaba imbabazi ndetse. Mwansengeye cyangwa mugahamagara nyiri ubutungane. Oya, byajya bikunde. Urumva, inzoka ntabwo yitumye. Ukuntu twari turi mu kabari twese, sibyo? Ntabwo inzoka yabaye yitumye, byanga bikunda, byanga bikunda iyi nzoka. Mana yanjye. Boss. Rero mureke mbabwire, abantu ahubwo abantu nabo nta no kumutabara, barimo barakamera gusa. Man, umva se, man, umva se. Noneho irandiye. Mumbabarire. Mama, bite? Ese ko utari kuvuga? Nimbura amasenga n'ibihumbi mbwira. Eh? Mwebwe muratelefona umuntu, murafotora umuntu kugira ngo mugire mutubwire ukuntu mubibona. Ngiye njya ibiceri nkamubwira ngo ngiye kubaka, sibyo? Sinubaka, sibyo? Ndayamurya. Ariko ngiye ndi kwemera icyaha. Musore mwariganye, musore mwariganye. Sha, birancanze nanjye ibi bintu kabisa, birancanze kabisa. Nuko umureke inzoka ikamurya, mumureke. Wowe bakuru unyegera urwo runtu utarunciraho. Havegera umunyamakuru. Ukuntu bigenze gutya, njye mbonye mu kanya haje umuyaga mwinshi, kwa kundi ivumbi ryikaraga mu muhanda, ririkaraga, birikaraga, kandi urabona ni ku izuba. Karaza nk'ivumbi. Ari ivumbi riri kwikaraga, ririkaraga, ririkaraga. Mubona inzoka isize. Oh, ivumbi, ahubwo ivumbi rirarangiye, tubona inzoka yafashe guhanga. Umusore ayibonye nawe, kuba yari kunywa inzoga nawe uriya mujama bari kumwe, uriya mutipe nawe bari kumwe, n'uriya mukobwa bari kumwe nawe, kariya kobwa kazi hariya bari gusangira inzoga. None rero bakanirukanze. Cyakoze inama nagira uno musore, nafate urupapuro, niba ntanayafite asinye, yandikaho ko azayishyura, wenda ajya Okay, averesa kuri konti kuko arapfa. Mumufashe, mumbabarire. Man, none turabigenza gute? Bana, ibi bintu birakaze, birakaze kabisa. Mana yanjye, umva andebe mwakabyara shamane tugire. Yesu we, ibi bintu ko ndeba byafashe indi ntera bya. Nanjye tanyifatira da, ibintu birakaze. Mana, ubu turabigenza gute? Kuko n'ubundi ndabona ibi bintu nayo byabaye ishoberamahanga. Hagarara hano. Mbayeho nawe uri kubibona. Urabona bituruka hewe? We yavugisha Umunyamakuru se? Urabona bituruka hewe? Cyangwa uri umunyamakuru? Njyewe aje namusaba imbabazi, njyewe nasaba imbabazi. Ninde urasaba imbabazi se? Mana yanjye we, Yesu, noneho nsingiye kubabeshya, karabaye ndagiriye. Yesu we, abantu bari kwirukanka izi nzoka, noneho ziramara abantu ahangaha, ziramara abantu. Mana yanjye, mana yanjye. Oya, hakurya. Emmanuel nimumwikize inzoka ndamuzi. Yesu we. Mana yanjye. Emmanuel nimumwikize inzoka. Mbese uba ngaha tugiye ubundi ni hehe? Ese uwo mutipe ari kurira, ari kurizwa n'iki? Hano tugiye ni hehe? Eh? Yesu we. Uriya ni umuniga wanjye tujya dusangira. Mbese ko yarize man, ibintu byagize. Kameramani munkure. Umva. Ayashaka nimba ashaka n'inzira mwingi. Mana yanjye. Umva. Yesu man. Ndetse aha ni mu rugo. Ngiye ikibazo mwankurikiye kandi Aha ni mu ntabwo rugo. Mumbabariye cyane, mumbabariye, mumbabariye, ibimbayeho ni nk'inzozi, mumbabariye. Ngiye mumbabariye. Ntabwo ari twe twabiguterereje. Nimba umuntu umukunda akaba akoze biriya bintu, basi mumbabare, mumubwire aze, nta kintu ntamukorera. Mumbabarire, mumbabarire, ngiye mumbabarire, mumbabarire. Mani. Nyine ibintu byarabaye, byarabaye. Yesu we. Umva. Umva. Kameramani. Ngiye mumbabarire. Bano bantu ni bwoko ki? Muri abo bose. Muraho neza. Bameze nk'umusayi. Yego, ni muganga, ni muganga. Namwe muje. Mumbabarire. Banza wicuze Uyu mukobwa ibyo ni iki cyawe? wakoze, usabe imbabazi ibyo wakoze. Sister we. Eh? Ni musaza wawe. Oya. Uyu ni musaza wawe. Reka nkubwire, uyu muhungu mubona hano twarakundanye, tumaze imyaka igera muri 5 dukundana, urumva? Hari aha bidayimoni nyamara twe mukinga baba Urumva? Tumaze imyaka 5 dukundana. Umuhungu twiganaga hanze, mu bihugu byo hanze, muri kaminuza. Ndagukunda ni izina ry'Imana. Banza unyumve gatoya. Umuhungu turakundana, uko njyewe nifite akazi nkora nyuma yo kwiga, amafaranga nahembwa nkayamuha agasevinga, akambisha ngo ariko arubaka inzu. Navuye mu bihugu byo hanze nza mu Rwanda, sanga ari kumwe n'undi mugore. Je Byarampye ni ikikwazo hindi. Eh? Nasanze bari kumwe, niyo mpamvu namuteje ibibazo muri ko murabona. Mbabariye. Ngiye ndi gusaba imbabazi, nta kindi. Uramuzi se cyangwa ntabwo? Ndamuzi, ni sheri wanjye, ariko ndasaba imbabazi. Ibyo birasobanutse. Patro, wowe bimeze bite? Yego, njyewe bampamagaye, umukobwa yarampamagaye afite ikibazo, kuko njyewe uyu muntu ahemukiye umuntu akampamagara. Muganga. Yego, ndi muganga, ndagomba kumufasha. Umupfumu nyine. Ndagomba kumufasha nkamukuraho ibibazo Cyane. umuntu yahuye nacyo. Umuntu wese uzarya amafaranga umuntu uzahemukira umuntu. Ndaje rero nje mukobwa, icyo wari wansabye ni iki ngiki. Urumva mukobwa, icyo wari wansabye gukora kwari ugufasha uyu muntu. Yapfukamye n'umuntu w'umugabo. Wari ugufasha uyu muntu ibyawe murabiganira. Neza, njye ntabwo ujya mfata inkuru yuzuye. Banza wicuze ibintu wakoze, icuze ibyo wakoze, warambabaje, amafaranga yose navunikiye. Iyo nzoka iragusimbukira. Ngiye nsabye imbabazi muga. Mbese mu ujye kumuvura. Muganga, ariko ngusaba Urayimukura iriya nzoka? Ngiye kuyimukuraho. Nka data. Kamera mama, wowe maso da. Wowe maso. Mureke mbabwire, mbere yuko bamuvura nabanza ansubize amafaranga yanje, ansabe imbabazi, asabe imbabazi ababyeyi banje, asabe imbabazi abavandimwe, asabe imbabazi abantu bose, nibwo ndi bumubabarire, muganga akamuvura. Bakamuvura. Abanje kumpa amafaranga yanje. Wamutwara amafaranga cyarakubeshye. Sheri, wambabariye, wambabariye. Wamutwariye, wamuriye amafaranga cyarakubeshye. Ndayatanga, ariko mvuye hano. Ese ubu watanga amafaranga umeze gutya? Wowe watanga amafaranga umeze gutya? Ngo nawe urebe ukuntu umeze, watanga amafaranga? Yanjye mana yanjye. Ngiye nsabye imbabazi, mumbabarire, mumbabarire. Ababyeyi banje baze hano, ababyeyi be baze hano, asaba imbabazi imbere. Oya, oya, banza unyumve. Reka nkubaza, aya mafaranga ujya kubamuha abantu bari bahari. Ahubwo wowe mufashe akubwire nimba yaguha cyangwa atayaguha. Reka ndababwire. Ngiye nemeye kuriha, ndayarira ariko. Mukobwa, ikindi wari wansabye gukora, wari wansabye kukugaragariza ko umuhungu ibyo wari wansabye gukora nabigukoreye. Umugabo warakoze. Ibyo bindi murabiganira. Yarakoze kuri kuko nguyu. yahemukiye. Bimuhaye isomo, ntazosubira mu buzima. Mana, Ntibisimbukire. Mana yanjye, simuri aha nge nanze ubuhamya. Umuntu agukorera ibintu uzi ngo wamuhemukiye. Muganga ntagira muri ryo. Ntabwo yamurya ubumbyo. Mugabo arako. Urirukanka ujya hehe? Urirukanka ujya hehe? Ngwino hano. Yesu we. Ese muga. Ndebe weta, nta kibazo. Nta kibazo, nta kibazo. Cameraman. Urambabarira. Ese muga. Urambabarira. Njye ndashaka iki? Wewe ko ndeba muri gusomana muvugana, bimeze bite? Nta kibazo rwose, ndagitoya. Iyo wahemutse, urumva muhungu, iyo wagiriye umuntu nabi nibwo uhura n'ikibazo gikomeye cyane. Ese ko ndeba kwinjira? Nta kibazo, humura. Njye ntabwo njyamo. Ntabwo yakujya. Muga rero reka nkwereke. Reka nkubaze akabazo kamwe mpite soza ikiganiro gihe byo nashaka kwerekana abantu. Nashaka gufatira nabo. Iyi nzoka ko yoroheje udahari wabigenza. Ni ukuvuga waba uri muri Amerika, waba uri mu Rwanda, waba uri mu kindi gihugu, iyo wahemutse njye ndayikoherereza. Umuntu wahemutse, iyo yahemutse iragenda ikamunzanira, ikamungaragariza ahantu hose waba uri. Ahantu hose umuntu yaba ari, yaba ari muri Amerika, yaba ari he. Uraduha nimero zawe, gushaka azakuvugisha. Nta kibazo. Shaka nimero yazaye azakuvugishe. Yewe ntabwo nivire mu nzira. Umva. Reka wa mukobwa wowe, kuki wahemukiye umuntu gutyo ukamugira inzoka koko? Ubwo ndakubwira wa munyamakuru we, ntituzinanye. Uyu muhungu nababwiye ukuntu byagenze, yarabimukiye cyane. Gukorera amafaranga imyaka 5 n'ibintu bikomeye cyane, byarambabaje, ngira agahinda. Mbongere reka mbabwire. Ngiye kura Niyo mpamvu nakoze ibi. Abazungu ntibizatuma udashaka kubera yuko abantu bagiye kuba bagufata. Abahungu ntibazagutinya. Oya, ariko kwa kansabye imbabazi imbere y'abantu bose. Njyewe rero Ikibazo ndazimuha. ikiganiro gisoreje ahangaha, abakunzi ba Sawa Sawa, ikiganiro gisoreje ahangaha. N'ubundi ntabwo njyewe mve mu nzira. Nigere.